Dore impamvu udakwiye kuvuga ngo umuntu ni mubi ntacyo akumariye. Salam alaikum. None se reka nkubaze. Alaikum assalam. Alaikum assalam. Ntabwo uzi ko ushobora no kumwifashisha utanga urugero rubi? Ntugende utamforowinze mwana. Reba muri comment, urebemo link ya YouTube, ugende umpe subscribe. Ewana, umva muko. Salam alaikum. Ntitaye kuba tudateretana. Alaikum assalam. Iyo ufashe umwanzuro ukampobera. Salam alaikum. Ubwo tayari tuba turi mu rukundo. Ahubwo ugira umunsi mwiza, chérie. Vana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Wiyiteho. Ntugende utamforowinze mwana. Reba link iri muri comment, ukande subscribe, forowinga mwana. Sha, chérie wanjye ni inyangamugayo pe. Ibaza umukobwa udafite nimero n'imwe y'umuhungu muri telefone ye. Vana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Salam alaikum. Alaikum. Akarusho ni iyanjye. Salam alaikum. Yanditseho Sofiya. Tugende utapforowinze mwana. Reba link muri comment, ugende unyihere subscribe. Sha, abagore bahoze babeshya kuva kera mwa. Vana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Salam alaikum. None se ko bavuga nk'inzoka niyo yahaye Eva itunda? Alaikum assalam. Salam. Tuvugishije ukuri, yari muhaye ikoresheje ukuhe kuboko? Tugere utamforowinze mwana. Reba link muri comment, ugende umpe subscribe kuri YouTube. Mu Rwanda Salam alaikum. niho honyine umugabo yitwa intare n'umugore we akishima cyane. Alaikum assalam. Salam. Ariko yamwita inyamaswa akarakara. None mbabaza, ubundi intare yo ni umuntu? Utamforowinze mwana, nyarukira kuri YouTube, wandikemo Lucky OG Comedian, umpe ka subscribe mwanya. Umva nkwibira akabanga musore. Salam alaikum. Nta muntu ukubita ingoma cyane nk'umuntu uzi neza ko atariye. Alaikum assalam. Cyangwa azi neza ko atazi ikiguzi cyayo. Salam alaikum. Mwirinde abo bantu bavuza ingoma batazitayeho. Vana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Salam alaikum. Kugira ngo murinde ingoma zanyu. Niba wumvisha ingoma birakureba. Ugenda utamforowinze mwana. Umva muko. Salam alaikum. Guteretwa n'abahungu babiri bananutse ntabwo ari ugutendeka. Vana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Alaikum assalam. Ahubwo kuba ari ugupfundikanya kugira ngo havemo umwe w'ibogari. Ntugende utamforowinze mwana. Reka ngira akantu nkwibariza wowe turi kumwe nona. Salam alaikum. Nk'ubu iyo bakwibye phone. Alaikum. Alaikum assalam. Ugakomeza kuyihamagara. Vana umwana aho ngaho twivugira ibyacu. Salam Uvugishije ukuri, uba ushaka kugera ku kikoko? alaikum. Alaikum assalam. Waretse gutesha umutwe nyirayo mushyashya. Followinga mwana. Guys, reba link muri comment, ugende umpe subscribe kuri YouTube. Urakoze cyane. Ubundi ngewe kera nkinkura urumogi nari nzi ko Yuda ari we wishe Goliyati. Salam alaikum. None kumbe nuriya muswa ngo ni Zakayo. Umukobwa umwe uba ukimugeza ku gitanda, Salam alaikum. ukamukuramo imyenda yose, Alaikum assalam. ukajya kumva arakubajije ngo: Salam alaikum. "We chérie, urankunda koko by'ukuri?" Niko muko. Alaikum assalam. Urumva ari nde muhungu wakwanga mugiye kubikurikirana koko? Niko muko. Salam alaikum. Ubu papa wawe arabizi ko usigaye ukundana n'abagabo bamunyuzuraga kera Alaikum assalam. akiri umunyeshuri? Mumbabarire niba nivanze muri politiki. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye, igihe kimpaza amatsiko nyama. Umufande duturanye yabuze umukobwa we. Salam alaikum. Mufasha kumushaka. Alaikum assalam. None tumusanze mu cyumba cyanjye. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Salam alaikum. Ndi kubona afashe ku mukaba hamwe haba imbunda. Alaikum Ubanza agiye gukora mu mufuka kampemba. Ugenda utamforowinze mwana. Abogosha ibiburera nabo barasetsa cyane rwose. Salam alaikum. Ibaze ko uyu munsi nagiye kwiyogoshesha, Alaikum assalam. bakambwira ngo baranyogoshera 500. Salam alaikum. Nanjye ntayo nabahaye. Alaikum assalam. Ahubwo mu kanya ngiye gufata imodoka njye kwiyogoshesha i Kigali. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Narumvishe ngo ho bashobora kuba bogoshera 400. Ugenda utamforowinze mwana. Njyewe uyu mukobwa mpamagaye akambwira ngo: "Raki, ngo usabe akantu gato," Salam alaikum. mpita mfunga phone ngakuramo na simukadi. Kuko namenye ko kwirinda biruta kwivuza mwana. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye, igihe kimpaza amatsiko nyamara se yo ngo azangeze hehe? Umva musore. Salam alaikum. Aho gukama inka yawe igutera imigeri, Alaikum assalam. uzikamire kuza abandi ziturije. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Salam alaikum. Kuko ushobora gusanga iyo nka igutera imigeri Alaikum assalam. iba ifite umushumba imenyereye. Niba wumvishe inka birakureba. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye. Ariko abagore murasetsa. Salam alaikum. Umugabo duturanye bamufunze imyaka 34. Alaikum assalam. Maze atashye, umugore we aramubaza ngo: Salam alaikum. "Unzaniye iki, chéri?" Iyo ukundanye n'umukobwa wo muri ka karere, Salam alaikum. ikintu wirinda ni ukumusohokana, kuko iyo umusohokanye atanga komande kwa Muco, mukagira ngo agiye gupakiza imodoka. Alaikum assalam. Ujya kumva ngo utuburushete tune, ibirayi bitandatu, ibitoki umunane n'udufanta dutatu, noneho akandi arenzaho kabi. Salam alaikum. Ujya kumva aravuze ngo: "Ninshake mburare, nagira ntese." Abakobwa y'uburera ntabwo nabavuga n'abantu banjye. Yego, ndabizi gaswere, uri umukire gaswere. Mu minsi ishize nabwiye umukobwa dukundana nti: Salam alaikum. "Chéri, nubwo ntafite amafaranga menshi nk'ay'inshuti yanjye, ariko ndagukunda." Alaikum Maze aranyegera, arampobera, arambwira ati: Salam alaikum. "Chéri, niba unkunda koko, mpa passe y'iyo nshuti yawe, ndakwinginze, wowe kabyara we." Nyuma y'igihe kinini ntinya kujya kwipimisha sida, Salam alaikum. Imana ishimwe ko uyu munsi nagiyeyo ngasanga batakoze. Ejo narindi kumva indirimbo y'igihinde, Salam alaikum. nenda kurira neza neza kubera emotion. salam. Kumbe sinzi ukuntu bayinsobanuriye neza. Salam alaikum. Nsanga iri kuvuga ku buhinzi. Ikosa ubundi ngewe uko mbayeho, Salam alaikum. iyo mbyutse mu gitondo ngasanga akazuba kari kuva, Alaikum assalam. mpita nayura kugira ngo na chéri wanjye uri ku mutima yota akazuba. Ejo bundi nagize gutya nigurira imbwa yo kujya indindi ibisambo. Salam alaikum. Bukeye nsanga ya mbwa bayibye.